Aya mafaranga narayakobokeye. Uyakobokera kakoboka amazuru cyangwa kuboka amaso, nimba uyashaka ugende kukobokera ayandi, nta soni. Iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje. Mukamuso, sinjose tuhagirana ukuri kw'Imana. Nanje umunaniro waronyeshe. Ako mbakubwire, mukamuso, ndakwiyamye, ndakwiyamye. N'undi munsi, mukamuso, tuzongera kunsubiza mu caro. Kikarosha ihindurwa n'ibiki n'ukuri? Nta soni. Ni iki unyiyamiye? Nuko nanze gutonganira hariya, ariko buriya umujinya wawe wamfashe ureba nabi, nari kukwasurusha. Se nakoze iki? Mukamuso, uruzi ibintu byambaye hariya nijoro? Ubu nijoro nafashe amazi mu gihe ukaraba, mukamuso, uzi ko baje bakarabira mu tuta mu bwiherero, abantu bo mu caro nawe sinzi ikibazo bagira pe. Ariko ni ubuzima, karoje, ureka. Urumva, ubu mumfashe amazi, ngiye he? Ngiye mu bwogero ngo ngiye gukaraba. Singezeyo, tereka amazi, nsubira mu nzu ngiye kuzana iki? Isabune. Mukamuso, ngarutse nsanga amazi inkira yanyweye. Ngaho nyagasa. Inka zasigara mu bwiherero, mukamuso. Ko bicanze. Mba ndumiwe. Sinsubiye ngo ngiye kuzana intuza andi mazi, ngarutse nsanga isabune intamira yiriye. Ngaho rero. Ntabwo ikintu gitangaza. Si ibintu bibaho. Ibintu nibyo. Subira mu nzu ngiye kuzana andi mazi n'indi sabune. Igisuku rero ngiye gukaraba, ngeze muri douche nsanga iyi hene nayo irakiriye, iyigaritse aho ngaho, irapfuye. Ariko ndumiwe, ibyo bintu byabaye, karo. Nzi, mukamuso, kugira ngo ndabeshe, ntabwo wabonye ko babyutse badutekera inyama? Bonye. None wageze ngo niki? Wageze ngo ni urukundo se cyangwa kutwishimira? Oya, nabonye ariko twishima se umuntu wese abonye umushyitsi ntubi, karo. Oh, reka da, mukamuso, ni ihene yari icyo gisukura ihita ipfa, babona nta kindi bakora, bahita bagira bahita bayibaga. Aho ko wahuye n'uruva gusenya ni iki? Nahuye n'uruva gusenda, kubwiye ngo umucaro sinzahasubira, mukamuso. Ariko karozi, ngo niwe byabayeho gusa? Iki? Tuzi ko nagezeyo nkamanza kuja gusuhuzanya amafishi. Ah, kose mukamuso, umutima wawe mubi, tinakuye ngo tuzane kwa nyiramafishi, ukanga ngo nuko ngo twari ngo turabashirikera. Si ibyo uri kubizana hehe? Ese nakuja kujana uja kureba umuhegisi wawe mubiki? Nawe uramfuhira ugakabyarika rose Si ugufuha ko nawe ujanga ko bagafishije bemera ko baza mu rugo ndahari. Ese mukamuso, Niki? ubu ngubu koko kubizi ko twakundanye, ibintu byacu ko byarangiye kera, ko nagushatse ko byarangiye, tinaje no kumusuhuza umuntu twaturanye koko tukamarana imyaka ingana kuriya. Ariko woje ureka iyo myaka mwamaranye, se nga uje ureka ugenda uja kumureba, nanje bagafishi baze kundeba. Oya, ibyo tubireke, mukamuso. Uje ureka, urumva? Nta bagafishi keneye mu rugo rwanjye. Icyo ngukundira, urafuha warangiza ngo nije ufuha, noneho karongerayo baranyakira. Ibintu urabizi ko naje ntariya, umva inda nayegetse, ndi gutura amangati, sinanshaka no kurya. Urabizi ko rwose nanjye tuzi ko naje ndi kuyatora, mukamuso. Ndangije ubwo umwana we kakana k'agahererezi karagiye, karo kanywa batetse igikoma mu gitondo ngo anywamo ibitere, saa sita bamaze kurya imvange anywa umusururu, nijoro ngo yiyahuza amapera mbere y'uko bajya ibijumba. Karo agiye mu bwiherero biranga, biramunanira. Ndakora. Urabizana no kubona umuvuzi se w'umukurahe? Biba bigoye. Umwana biranga, twamuhaturaga, twakoresheje ibiti kugira ngo ni ukuri ko Imana abashe gukora ibikomeye. Ndakurahiye. Ivyo bintu nahuriye nabyo hariya navuze ntari kumva, biteye ubwoba. Abana bo mu cyacara babaye kimuga, ko yangwa ntabwo twatoye we. Nje birakabije pe. Ntibigeze basirimuka, ntibigeze banahinduka na gato. Byaranze, ndahuye niyo bova muri kiriya cyaro tikizobavamo. Mukamuso, uzi ko uje ushaka ujya urwana n'umutwe, ugashaka umuntu ukuvura ukamura, ugasanga ngo abavuzi ngo b'amatungo gusa. Hari abavuzi b'amatungo gusa, niyo uba usanga bitayeho Kurahira. imiti y'ibyatsi se wokira. Kakubwiza ukuri, mukamuso, hari ahantu sinzahasubira, ni ubwa mbere n'ubwa nyuma ngiyeho sinzasubira. Oya, nanje ibintu nahuriyeyo, ibaza umwana yadupfira mu maso hejuru y'ibintu yashize mu nda, ni ukuri. Ibaze ni ukuri. Tuja no guhereza umwana amazi, Ibaze tuja no guhereza umwana amata, ngaho bari kumushyira mu misururu. Uriya mwana ntiyari kubaziza ababyeyi be. Umuntu umuha umusururu mu gitondo, ukamuha amavoka, ukamuha amapera, turamuye n'amazi yo kunywa. Numiwe je, umva ibintu naboneye hariya, karose wahuye n'ibibazo gusa. Hariya saa tatu. Cyakoze icyiza bampaye ibintu, dore imodoka nanjye uretse kubwira mukamusoni, uriya ngo cagiye ugiye wagiye, hariya twari turi, uriya mugabo yahise angabira inka. Arakagira inka, oya se. Yahise angabira inka, nanjye ndavuga ati inka n'ubundi. Oh. Amavuta y'umugabo urabizi namuraye hehe? Ku Ku mubiri. Murundi, ntabwo ari ku mubiri, mukamusoni. Ku Murundi? Ni ku Murundi, byarahindutse. Ese wayizanye, karo? Ceceka nkubwire uko byagenze, mukamusoni. Ngo nyine yabakiyimba, mba nikojeje hanze, asanga umugabo ahagaze, nabwo ati: "Wa mugabo we, ushaka inka cyangwa ntabwo ushaka?" Nabwo ati: "Hari umuntu wanga inka?" Nabwo ati: "Mva rero, isaka ukore mu mufuka, amafaranga yose urasamura yose uyampereze mpite nguhereza inka." Mukamuso, yakoze mu mufuka akuramo inoti y'10,000 byiza byiza, nabwo ati: "Yampe kwijane." Ko ndahumanye, kare wafashe inka baguhaye ako kanya tuyigurisha 10,000? Base mukamuso, aha ngaha kubizi nari kwazana inka. None se ubwo 10,000 nibyo kugurisha inka? Tuje tuvugisha ukuri ko hari no kwisigira abana be bakaja bayikamirwa. Ikindi gihe twozaja gusubira iyo, herega dushobora no kuzasubira guturayo. Gukaro mukamuso, nasubira gutura muri kiriya cyaro njyewe? Nyine niyo Reka, utotora reka, mu niyo cyaro, wagira ugatura mu mugi waho, iyo nka ntiwoye. Ariko Oya, nawe Mukamusoni, uje ugira imibare oya, nawe mibi. Ibintu by'ubworozi nabivuyemo, mukamuso. Iyo umuntu ageze mu mugi, ibintu birahinduka. Nawe uje ureke. Niyo Ntabwo mpamvu n'inkoni zawe zose wazifashe Zose ukazijugunya. nazijugunye, ntabwo nkeneye no mu nzu yanjye na turiya tugabo twose ako nzaduta. Ko ndatangaye rero, mperezemo 5, ariko nanjye mbakubwire. Uzi ibyo byabaye? Nyiramafishi yahise amfata aranjana, nasanze ngo bari mu bintu by'icyuzi. Bafite icyuzi bagiye barafata, baragifatirana. Icyuzi Ubwo bari bafite amatsinda, karo. Babankubise, ndavuga mu nkubita mu tsinda iryo ari ryo ryose, si bankubise mu tsinda rya nyuma, niryo ryabonye amafaranga ya mbere. Kagira inkuru. Kigerayo none biriya 100,000 naguhaye ngo byavuye he? Wampa ntabwo ari amafaranga, kagira ngo ni kwa kuri nyine abantu bakwakira bakagupfumbatiza amafaranga. Ariko karo, urabura kuyabapfumbatiza aribo basuye. Uzi ko uvuye no mu mahanga, ninjye nibo bari kuyampa. Kabuze kuba umuntu avuye bagaragaza, ntabwo bivuze ko agenda atanga gusa amafaranga. Nagezeyo bankubise muri iyo groupe, karo. None nsanga abandi bari kuburana pe. Byari amatsinda arimo imburanyi. Ndabona nanjye mu minsi iri aha ngaha ndahamara. Ndava hano hari icyo nkuyemo, ninshake ncure n'amafi, nanjye nkorere icyuzi mu rugo. Se mukamuso, nanjye umpa amafaranga muri ico cuzi, wenda ko nanjye nari kujamo, nanjye nkakagabana. Oya, amahirwe y'inyamanza siyo nyoni zose, karo, kuko twese hari abatari bayafata, ariko naje njyafata ayicuzi. Ariko twamanje kubiburanira, bigira no muri leta, tuvuga ukuntu twayakobokeye, tuvuga ko zari intambara nikuye, ntabwo bari ku gitenge cyanjye mbese cyatsi Nose citse. Wagiye guteza intambara, ico cuzi wagikozemo, waragikobokeye koko nawe? Kagikobokera. Uza amagambo nari umufana mukuru, ninjye Cyakoze wavugaga, ninjye wari baba kubona ukuntu umuntu none uvuye no mu bari mahanga bari uri umutungo kunyagiserera, ninjye kabisa. wavugaga, ngatongana, nkapangamo nacukongereza. Ndakurahiye. Bambonye baravuga tubibona tufungisha, ego koma nanjye. Ako narakwigisha. Kamoni zose nari kuzishyira Naje hano. Nshimira. Oya, ndagushimira pe, sinjo. Imana nanje ndakwigisha kandi akantu kakongereza Ndi ukashizemo. kuja mvuga nanjye nkavuga ngo mva kamoni, ndi kubwira umuyobozi kamura muyaduhe. Twarayakobokeye, kavangamo n'ururimi atari kumva. Ubundi Aravuga tuyibona. Hari iyo Naranamfungisha. uvanzemo indimi rero abantu batazi, bakavuga ngo ati umuntu wasanga ari n'umuyobozi cyangwa Umva, akaba afite nanjye n'izindi namweretse ko nzego ndi umuntu utiyoroheje. Imana ishimwe. Kandi nagiye nambaye cya ikabutura nja nkenyereraho, abona sindi uwinaha, abona ndi umukecuru, arayikugize uti Wambaye igikabutura, aravuga ati uyu kabisa. Usirimutse uje no kurwana. Ndakurahiye. Sinyacuye ahubwo yazana. Ahubwo rero kiriya twakigiriyemo umugisha, ni ukuri kw'Imana. Cyane. Ni ukuri Hari pe. hari ibyuzi, kandi ni ukuri kw'Imana hari iterambere riri kugenda riza pe. Mukamusoro. Ndi kukubwira. Utakundi rero dutaha, naje njya utukati, nabonye nijoro wasinziye. Gasani, Mana yanjye. Mukamusoro. Ese mikati wayikuye? Ubu nzu uryoshye. Oya, karambabarira. Ntabwo ushaka kujya. Usibye inzira Mukamusoro. yose uje uri kurya imikati, ni ukuri. Nje mukamusoro, karanga ihene twariye mu gitondo kari gutuma umuntu yirirwa atariye. Ko karawoje, reka gusebanya, nuko ko wariye ubwo Ngaho uri gukingura uje zana tugufashe rero, uje guterura biriya bintu tuzanye. Ibiki? None ni nzira biterura, zana mfata iyo mikati uje guterura ibintu Mukamuso. tuzanye. Biriya bintu byose wagiye ukarunda mu modoka byuzuye kuri nje nabiterura? Ako karo, amasaka, imyumbati nzanye n'amateke n'ibishyimbo, ni ibintu biremereye utoterura? Akuse mukamuso, ukuri umusazi, wagiye gusakuma ibintu byose, amasaka, amajera, amateke, ibihaza, ibitoki, uzi ndabivana muri ino modoka ko? Ariko karo, njyewe nishimishwa no kubona ibintu byose byuzuye mu nzu. Ibintu byose, ubundi wabuze icyo ujya? Icyonge se ariko? Ku buryo wagenda ugasakuma ibintu byose Ubu ukabyuzuza muri ino biriya turi modoka? bubirye ibyumweru binga bikaba birangiye. Mukamuso, ntabwo nabiti. Erega ni wowe nabizaniye. Iyo ntazana n'ibyo kurya gusa basi. Ushobora gukunda Hanyuma se kurya. ari amapera wagiye ukarunda, amara y'amavoka ako, mukamuso. Akwebeye ko uruhu utari rwiza. Ukuri kw'Imana. Ako ntazo ntereye, mukamuso, zizo. Kandi maze iminsi ndwaye amibe, Ayo barambwira. mavoka azahiremo hano. Oya. Bagenda ngimwe, Tuzi ko ngimwe, ngimwe. umuganga amwe ngo iriya amibe yagira yokizwa n'ibintu by'imbuto. Seko nawe nuvuge kuba nkanye neza neza. Oya pesi, noba umva ngiye kuba kawe, nomenya yuko ubuzima burangiye. Bakubaye mukamuso, bya bintu ntabwo nabiterura pe. None biragenda gute? Si wowe wabizanye se, mukamuso? None se Urabiterura. Ayikose ngira umugongo, karo. Aho umbyarije bari abana, uracabona nk'ijoro ntugira icyo nterura. Mukamuso, kahuye nanje bari abana kuva n'ababyara tambara nkigira ngo tuzabategeza bave kw'ishuri baze babiterure, babivane mu Ariko modoka. naragenze ndabona karo warabyaye, wagiye ku gise, waratwise, bituma udaterura ibintu, wabaye iki? Ako mukamuso. Ni iki? Hanyuma twite, ntabwo nirwa ndi gukora imirimo yo mu rugo, hari ikintu wakoraga ntitwira ngo uryamye, ngo ndiri kukurya, ngo uri kugaragura. Si umurimo wakoze ni uwuhe, karo? Umurimo wakoze w'imbaraga ni uwuhe? Kuncuhiriza ibiryo muri cya kintu gishusha. Ariko naragenze ndabona kuzi ko ibintu nari nararikiye ari ibintu Mukamusoro, ntabwo ndi bidatekwa. kubana nawe. Ibintu byikoreye cyangwa mutabyikoreye bireke, nta soni. Ko ibi ni ishyano. Karo, uraguma muri iyi modoka nase biragenda gute? Cyangwa uhamagare ba Karekezi baza, kandi nje mbahamagara ngo ndi guhamagara aba ex, nabahamagara ngo ndi gusubira ngo mu nkundo nahozemo. Ubu uri kugira ngo bigende gute? Ariko mukamusoro, Ni karibu. turi mu biki? Uretse tukabisiga mu modoka. Hari ikintu ushobora guteka kirimo usibye iriya myumbati? Niba ari amavoka, tuharekeramo hano. Kiriya gitoki kizaba umuneke. Tuje tuza tugeze imbuto tuzireba no mu modoka, tumwe dusubire mu nzu. Ese Karo, iyi modoka ni iyawe? Urayitirura biri mu modoka, uzoje uhora ugenda ngo mpereza, mpereza, ngiye gufata ibintu mu modoka. Ese mukamusoro, Iki? imodoka se ya Karekezi? Karekezi sidorana umunsi ku munsi, nta mwanya. Singiye kumuhamagara akaza tukagira tukaja nkaja kumugurira n'agasururu muri aya mafaranga? Agasurusu ufite iki? 10,000 byo ugiye gufata uje gutsindira? Oya, ntabwo ndi kuvuga amafaranga nagurishije inka, mukamusoro. Ni kuvuga ayahe? Si nta 100,000 wampaye? Karo, ku mafaranga yanjye witonde, witondeye gukoraho. Aya mafaranga narayakobokeye. Uyakobokera kakoboka amazuru cyangwa kuboka amaso, nimba uyashaka ugenda ukobokera ayandi. Nta soni? Ntabwo mukabuze bite byawe. Karo, wimwe uzi aya mafaranga ukuntu tunayagwaniye? Uzi iciyo nabize, amaso yaragiye kuvamo. Waragwanye iyo bakukubita cyangwa se bakagukubita uruhu. Intezi Bakarugira. Ukubita wonkubita ndi ururimi rw'Icyongereza, ukankubita ngo iki? Ariko je nsetse. Ako twongera tubiri twigishije twuje ugenda ugakangisha abantu bo mu cyaro rero ngo bakumva uri Si umuturere. tubiri, kuko ndavuga, nshobora no kuvuga, umva umurongo nkandika nk'indirimbo seko binaniye, ariko Ariko noneho mukamusoro, manza ko ari ko nashoboye. wagiye ntabishaka. Ubu ngo iyo ngenda none nca nkavuga Igiswahili, nkavuga Ilingala, nkavuga indimi zose, ko noneho bari kumpa yose noneho ko bari Si ururimi ntazi ni uruhe njyewe? Nsetse ariko. Mukamusoro, witonde, umva rero nkubwire, aya mafaranga nose ubundi 100,000 byose urabimaze iki, mukamusoro? Ndabimaze iki? Urabimaze iki? Ko wanze kungurira imyenda, ndagenda mbigura imyenda, ngurira abana banje. Mva, tugiye kwikenura. Iki ni igitangaza. Ahubwo mukamusoro, ubwo imyenda ni ibiryo, imyenda ni aho kuryama, imyenda ni iki, ku buryo wumva ukeneye imyenda kurusha ibindi bintu Aho byose? kuryama harahari, ibiryo dore ngo ibi nabizanye, imodoka iruzuye. None se ikindi nokora ni iki? Keneye guhinduka igishati ni iki? Cyakoze kigute? umva, wabasahuye nabo, yabasahu basize. Oya, sinabasahuye Karo, nayakobokeye pe, sinokubese nabo babikubwira. Ninjye wari ubahagarariye, ninjye wari uhagarariye, ndi kuvuga ahantu hose ku maradiyo hose ko twamanje kuyaburanira. Hanyuma abantu baragiye. Twabonye nza mu gicu kugira ngo ni iki? Ndabizi ko n'abari abagore se mugira agakungu. Nta gakungu, ni ukuri twari turi kuburanira ayo mafaranga, Karo. Nose mugambo, amafaranga abantu bakoreye imyaka n'imyaka, wowe iminsi 2 ugiye wasanga abana yibye ntawe. Ko nagezeyo nkaba umurida, nagezeyo ndabayobora, bampaye inkoni y'icuma, ndayoborera, njya mu bayobozi. Rega nanjye ni ururimi nagiye nkoresha. Nuko babonye uvuga Icyongereza, Icyongereza nawe. mvangamo Agafaransa, urabizi. Umva, uzi ko data yakoreshaga nawe Igifaransa, yagendaga mvangiramo utuntu sinzi ngo birasobanuye iki. Nababwiraga bagira ubwoba, siko kuyaduhereza, kuko reka ndi matsinda ntiyari yayabona. Mbaga mukamusoro, amafaranga yego ndabizi wayakobokeye, ariko iyo wakobotse n'umugabo wawe yakobotse ariga. Kakoboka amazuru. Akose mukamusoro, niki waretse tukumvikana? Mbwira ibyo. Ukumva ko Mbwira. nafata 100,000 byose nkabiguhereza, ukabijana mu myenda, mukamusoro? Ibyanje ariko. Nta soni? Wibuke ko ari ibyanje. Ibyawe waruhiye, wakobokeye, wagize gute? Kosa utabikobokeye ni hehe? Iki ni igitangaza. Iri ni ishami. Hanyuma umuntu azakomoka mu minsi 2, mukamusoro. Abandi bagiye mu bucuruzi bamaramo imyaka n'imyaka, wogiye mu minsi 2 baguha amafaranga kuko wavuze Icyongereza nacyo nakwigisha. Erega uwaje mu gitondo nohembwe saa sita, bose bahembwe kimwe. Wavuze sinshaka kwigisha, mukamusoro, kugira ngo baguhe amafaranga. Ariko kuba ndaguherezamo 500. Mva ko nta 500 mva, mukamusoro. Ni iki? Urafata 10,000, mfata 90,000. Hey, Karori, nawe ngo ku mafaranga yanje womenya uwo ndiwe. Ndakubaha nkagerageza ku faranga janje no guhekenya ngakira iyo myenda. Mukamusoro, Soni. nushaka ibyo uhekenya, ugende ukenya iriya myumbati na biriya bitoke. Nta soni? Ndakubwiye ngo- Imikakazo nigende, nta soni? Kagenda uboswe kagubweho, urasohoka, ndagusohoka inyuma, urampereza amafaranga yanjye. Mukamusoro, nta mafaranga naguhereza. Gahabwe kamwe, urayampereza.